Uyu munsi mu ijambo ryahindura ubuzima ngiye kuvuga ku mugabo nasabwe n'abantu benshi. Uyu nawo ndiyitwa Mikhail Kalashnikov. Uyu ni umusirikare wavukiye mu gace ka Kurya mu gihugu cy'Uburusiya. Akaba yaravuzwe itariki 10 ugushyingo mwaka w'1919. Ibitabo byinshi bivuga ko yari umwana wa 17 mu muryango wari ukeneye cyane w'abana 19. Akaba kandi ababyeyi be bali Alexandra Frolovna Kalashnikov. Akaza n'undi mubyeyi witwa Timofey Alexandrovich Kalashnikov. Mu mikurire uyu mugabo Kalashnikov yagiye ahura n'ibizazane bitoroshye ngo burwayi bukomeye yahuye nabwo mu mwaka w'1925. Icyo gihe yari afite imyaka 6 gusa. Abuze gato ngo yitabe Imana. We n'umuryango we bahoraga bavanwa mu byabo n'umunyagitugu wayoboraga Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviet witwaga Joseph Stalin. Abantu bize amateka baza amateka ya Stalin ukuntu yari yarajengereje abantu. Hanyuma ku myaka 19 gusa no kuvuga mu mwaka w'1938 Kalashnikov yinjiye mu gisirikari aza no guhita ajya mu ishuri rya Kiev ryigishaga gutwara imodoka by'intambara. Kubera ubwitange n'ubuhanga Kalashnikov yagaragaje muri iryo shuri, umusirikare mukuru witwaga Marshal Zhukov yamwohereje gukurikira amasomo y'ibirebana no kubaka ibimodoka bya gisirikari. Ibyago bye byakomeje kwiyongera kuko mu mwaka w'1941 yaje kurasirwa urutugu mu kimodoka cy'intambara yari atwaye aho hari mu mirwano yo kubuza Abadage kwinjira mu murwa mukuru wa Moscow. Aho yamaze igihe kirekire mu bitaro yitabwaho n'abaganga. Aha ngaha rero yari ari mu bitaro, burya ni kwa kundi ibintu byose uzakora ushobora kubikora igihe cyose utuje. Icyo utekereje ushobora kugikora, utabonye umwanya wo gutekereza n'ibyo ukora ntabwo byakunda. Aha yari ari mu bitaro niwo mwanya yakoresheje atekereza ukuntu yakora imbunda ntoya ikora vuba cyane kurusha iz'Abadage bari baramurashishije. Kalashnikov yatanze umushinga w'imbunda ye mu marushanwa yari yateguye kugira ngo abantu bakore imbunda zifashishwa mu gutsinda urugamba mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Atewe akanyabugabo rero n'umusirikare mukuru Marshal Nikolai Voronov wari ukuriye ibimodoka by'intambara. Mu mwaka w'1947 Kalashnikov yahise akora imbunda ihuye n'inzozi ze, ikaba ari nayo yamamaye cyane ku izina rya AK-74. Ikaba yarahise izamura cyane izina rya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviet, nyamara bikaba ntacyo byigeze bihindura ku mutungo bwite wa Kalashnikov. Kubera imiterere y'ubutegetsi bwariho icyo gihe hari ugukorera hamwe communism. Imbunda Kalashnikov AK-47 iza ku isonga mu zakoreshejwe cyane mu ntambara ya kabiri y'isi yose ndetse no mu zindi ntambara zose zabaye mu kinyejana cya 20. Ibyaterwaga no kuba itaremereye, ikoreshwa byoroshye ndetse no kuyitaho bikaba byari byoroshye. Ikindi yihanganiraga ibihe bitandukanye haba mu bukonje cyangwa se mu mucanga. Bivugwa ko hari imbunda za AK-47 zirenga miliyoni 100 zikoreshwa ku isi yose. Uretse kuba Abarusiya baragurishije imbunda yahimbwe na Kalashnikov mu bihugu bitandukanye, banatanze uburenganzira bwo kuyikora mu bihugu birenga 30 harimo Ubushinwa, Isirayeli, India, Egypt na Nigeria. Imbunda ya AK-47 yarakunzwe cyane ku buryo hari ibihugu byayishyize mu ibendera ryabyo nk'intwaro yakoreshejwe mu kurwanya abakoloni. Uzarebe amabendera y'ibihugu nka Mozambique, Zimbabwe, Burkina Faso agaragaramo iyi mbunda ya AK-47. Nyuma yuko abatuye ibi bihugu batsinze abari barabakoroneje, bahisemo gufata idarapo ryabo bagashyiramo iyi mbunda. Mu mwaka 2005 muri rusange igiciro cy'imbunda ya AK-47 cyari ku madolari ya Amerika 534, ariko mu bihugu bya Afurika icyo giciro cyagabanukagaho amadolari 200. Osama bin Laden washinze umutwe w'iterabwoba wa Al-Qaeda yagendanaga imbunda yo mu bwoko bwa AK-47. Ahantu hose yabaga yari afite AK-47 Kalashnikov. Bivuga ko iyi imbunda ya mbere bin Laden yakoresheje ya Kalashnikov yayihawe n'Abanyamerika ngo ajye kurwanya Abarusiya ariko hari muri bya bihe by'intambara zabo.
hanyuma ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko imbunda ya Kalashnikov yisha abantu benshi kurusha ibitwaro binini birimo n'amarokete yatewe mu bice bitandukanye byiza. Bivugwa ko abantu 250,000 bapfa buri mwaka barashishijwe imbunda ya Kalashnikov. Mikhail Kalashnikov rero yakunze gusobanura ko ubwo yakoraga imbunda ya AK-47 yifuzaga ko yakoreshwa mu bikorwa bigamije kurinda ubutaka bw'abakurambere, nubwo rwose yaje gukoreshwa nabi ikajya inakoreshwa mu bikorwa by'urugomo n'ihohoterwa. Iyi mbunda rero y'Abarusiya igereranywa n'imbunda M16 y'Abanyamerika. Ingabo zo mu bihugu 106 zikoresha imbunda ya Kalashnikov, ndetse n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitwa Marines zitwaza amagazini zirimo amasasi akoreshwa mu mbunda ya Kalashnikov. Ziba zikeka ko abantu zirwana nabo bakoresha AK-47 nayita barahita bashyiramo amasasu nyine bitwaje. Kubera ibikorwa by'indashyikirwa uyu mugabo rero yakomeje gukora nyuma yo kuvumbura iyi mbunda, yaje kuba ikirangirire mu gihugu cye ariko no ku isi yose abikirangirire. Yakomeje kujya ahabwa ibihembo bitandukanye ndetse n'imidari y'ishimwe. Yaje kandi kubona impamyabumenyi y'ikirenga mu bumenyi bw'ikoranabuhanga mu mwaka w'1971, aza no guhabwa ipeti rya jenerali mu mwaka w'1994, aza no kugira umudepite ndetse anashinga uruganda rukora intwaro ahitwa Ijimachi. Kalashnikov rero yaje gupfa ari ku wa mbere hari ku itariki ya 23 Ukuboza muri 2013, yazize indwara y'umutima yaramaranye igihe, akaba yarapfuye afite imyaka 94. Uyu munsi rero nifuje kubabwira amwe mu magambo yakunzwe n'abantu benshi yavuzwe na Kalashnikov mu nzu y'ibitabo. Amenshi mu magambo ye agaruka cyane ku buvumbuzi bw'iki gihangano cye kivuganya abantu benshi ku isi. Yakunze kwirahira imbunda cyane. Uyu mugabo yigeze kuvuga ijambo rikomeye ngo ibintu bigoye ntabwo ari byo by'ingirakamaro, ahubwo ibintu by'ingirakamaro biba byoroshye ngo buriye. Ibyo ukora bikugoye ntabwo ari byo ngo bikugirire akamaro, nta nubwo ari byo byawe buriye. Bya bintu uzakora wumva bikoroheye ngo nibyo byawe, ibyo ni nabyo bizakugirira akamaro, kuko ntabwo uzinubira kubikora, uzakomeza ubikore mpaka. Ibyo ni bya bintu uzakora wumva bikunze. Uyu mugabo yaravuze ngo ubwoba bwakomeje kuba inshuti yanjye magara, igihe cyose nabugiraga narushagaho kwirinda. Ni nayo mpamvu yahimbye iyi mbunda ya Kalashnikov, kubera ubwoba. Hanyuma yaravuze ngo abanzi b'umuntu ntabwo ari abadayimoni, ahubwo ni abantu nkawe. Abanzi bawe ntabwo ari abadayimoni, ahubwo ni abantu nkawe. Yaravuze ngo nakabaye narifuje kuba narahimbye imashini yafasha abantu mu buhinzi kurusha uko nahimbye imbunda yamaze abantu. Uyu mugabo yaravuze ngo navumbuye imbunda nshaka kurinda imipaka y'igihugu cyambyaye, ntabwo ari amakosa yanjye kuba iyo ntwaro nahimbye yarakoreshejwe nabi igakoreshwa mu buryo budakwiye, muzabibaza abanyapolitiki. Yaravuze ngo kuba abantu bazira AK-47 ntabwo byatewe n'uwayihanze, ahubwo byatewe na politike. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo ubuzima ntibuhinduka kubw'amahirwe, ahubwo buhinduka kubw'impinduka z'ubuvumbuzi. Ugomba gukora impinduka ukavumbura kugira ngo ubuzima buhinduke, ntabwo ari amahirwe ahindura ubuzima. Ubuzima buhindurwa n'impinduka. Ningabyane nigeze kubabwira hari undi mugabo avuze ariko ni nk'ibi ngibi, ubuzima ntabwo buhinduka by chance, ahubwo buhinduka by change. Uyu mugabo yaravuze ngo buri gihe ujye witegura muri bya bihe byoroshye bizagufasha mu bihe bikomeye. Burya n'ujye ubona ibihe birimo imiyaga, ariko ya miyaga y'iki gihe ari imiyaga iyo uvuze ngo shyiramo imiyaga no kuvuga oroshya ibintu, ariko imiyaga ya kera yo yabaga ihuha nabi cyane. Buri gihe rero ujye witegura muri bya bihe byoroshye, cya gihe ubona bari kugushyiriramo imiyaga cyane, ibi bizagufasha muri bya bihe bikomeye. Uyu mugabo yaravuze ngo itware kuri bike nk'uko witwara kuri byinshi, ubaha ibintu bito nk'uko ubaha ibintu binini. Ninga bya bindi nababwiye by'amafaranga, niba utabasha gukoresha neza udufaranga duke ufite nubona na menshi ntacyo azakumarira. Izigame buri giceri cyose ubonye, inote ziziyitaho. Hanyuma Kalashnikov yaravuze ngo mbere yo kugerageza gukora ikintu gishya
banzu hagaciro ibyakozwe nushobora gukora ikintu gishya utabanje kwishimira no kubaha ibyakozwe nushobora kunyurwa n'ibintu bishya bizaza mu buzima bwawe utarabanza kunyurwa n'ibyo ufite ibyagezweho niba utabashije kwishimira ibyo ufite n'ibyo ushaka nuzabasha kubyishimira mbere yo kwifuza ibyo bishya banza wishimira ibyo utunze hanyuma yaravuze ngo umunyabwenge nakoresha imbaraga niyo mpamvu atananirwa umunyabwenge akoresha mu mutwe umuntu ukoresha imbaraga arananirwa agatakaza ariko ukoresha mu mutwe ntabwo atakaza kuko ntabwo ananirwa gerageza urebe uzarebe n'abantu isi yorohera abantu bakoresha mu mutwe cyane kurusha abakoresha imbaraga ku isi yose abantu bose bakoresha imbaraga cyane nibo bahembwa make ahubwo abakoresha mu mutwe nibo bahembwa menshi yaravuze ngo ibitekerezo nibyo bigena ibikorwa niba utekereza ko utabishobora ubwo ntabwo uzabishobora ariko niba utekereza ko wabishobora bizarangira ubikoze uyu mugabo yavuze kuri Bin Laden aravuga ati bwo nabonaga Bin Laden afite AK-47 nagize mu bwoba ariko se nagombaga gukora iki Bin Laden nabwo yari igicucu nawe yahisemo imbunda yizewe yaravuze ngo umubiri ukurikiza ibiri mu mutwe wawe byose ni mu mutwe menyereza ubwenge bwawe umubiri uzakurikiza ibiri mu mutwe wawe ari umugabo wigeze kuvuga ngo ubwongo ni nka misikre ubwongo ni nk'umukaya uko bumenyereza cyane niko burushaho gukora cyane mu magambo yose uyu mugabo yavuze nasoreza kuri aya ngaya yaravuze ngo umugabo yavukiye kurinda umuryango we abana be umugore we muri ibi bihe kurinda umuryango ntabwo bigisaba Kalashnikov we ubu ngubu amafaranga niyo yasimbuye Kalashnikov ariko aho ibihe bigeze iyo ufite amafaranga nibwo ubasha kurinda abawe yaravuze ngo akazi kanjye ni ubuzima bwanjye kandi ubuzima bwanjye ni akazi kanjye mbaha akazi kanjye kaba akazi nyine nibwo buzima bwe yaranavuze ngo ujye uhora uzirikana ko ubuzima butazigera bugenda nk'uko ubishaka mu nzu y'ibitabo twebwe twarabimenyereye burya icyo usabwa kuri iyi si ni ugukora ibyo ushinzwe inshingano zawe ukazubahiriza ibyitambitse utateganyaga biba biri mu mugambi w'Imana ujye uhora wibuka ko gahunda y'Imana iruti yawe uyu mugabo yaravuze ngo birambabaza kubona abagizi ba nabi b'ubwoko bwose barasana bakoresheje intwaro nahimbye nishimiye imbunda nahimbye ariko nkababazwa no kuba ikoreshwa n'ibyihebe aranavuga ngo urugamba rw'uyu munsi nizo nkuru uzabara ejo hazaza uzavuga iki nutabasha guhangana n'imbogamizi uhura nazo buri munsi usabwe kwandika igitabo cy'ubuzima bwawe wakwandika iki ese wakwandika ingorane wahuye nazo ibigeragezo byagutsinze cyangwa wakwandika amafuti wakoze n'ibigeragezo byagukubise hasi nyine ni wowe uhitamo inkuru y'ubuzima bwawe no kuvuga ibibazo uhura nabyo uyu munsi nizo nkuru uzabara mu bihe biri imbere yaravuze ngo guheka imbunda bimeze nka kwa kundi umugore abyara agaterura umwana we amukikiye yaranavuze ngo umuntu uzubaka izina kuri iyi si nuzakomeza guhimba ibintu igihe cyose ubuzima bugizwe n'ibintu bitandukanye byavumbuwe aranavuga ngo ubuzima bushobora gutuma ukora ibintu byinshi ku buryo bushobora gutuma usoma umugabo mu mazuru ye anarwaye ibicurane Kalashnikov yararenze ubuzima ngo ni hatari nta kintu utagukoresha ubuzima bushobora gutuma ukora ibintu byinshi ku buryo bushobora no gutuma usoma umugabo mu mazuru ye anarwaye ibicurane akubwira ati nsoma kubera ubuzima ukabikora Kalashnikov aya rero nange mu magambo nakubwira iyo umugabo yaratangaje cyane ugiye usoma nk'ibitabo bimuvugaho wakumirwa aya magambo yagucitse duhurire kuri YouTube channel yanjye ni -TV genda ukore subscribe tujye tubana buri munsi tugezemo ba subscribers barenga 192,000 turabura bake kugira ngo twuzuze aba subscribers 100,000 dufite aba subscribers 192,000 n'120,000 ni benshi cyane ya kuri Instagram nitwa Dashimu 250 yenda ukore follow tujye tubana buri munsi mu ijambo rya hindura ubuzima no kuri Twitter nuko nitwa